ibyabereye muri Venezuela uzi ko tumaze iminsi twibaza byagenze gute, habure n'umuntu n'umwe urasasu na rimwe, ariko birenze kure bimwe twumva mu mafilime uko byagenze byabara uwarokotse wabirokotse. Rero reka tuze turebe uko abivuga. Twibaje twese iteka ukuntu abantu binjirira igihugu, ariko wibuke ko habaye kugurisha igihugu cyabo abo mu nzego zo hejuru, noneho batuma Amerika yinjiramo kugira ngo yinjiremo. Rero igere kwa perezida byagenze gute, reka uzubyumve. Noneho ni ibintu bikakaye ku buryo no kubyumva nabyo ntabwo byoroshye. Iyi nkuru rero yabazwe n'umusirikare wa Venezuela wari ku burinzi warokotse, aba ari inkuru mayere wo basize gusa kugira ngo aze kuba ari inkuru abwira abantu uko byagenze, kugira ngo abantu bose noneho batangire babone ko Amerika iyo yakwitumye ishaka kukureba cyangwa kuvuna irakwivuna, kabone niba ufite uburinzi bugera ku basirikare 100-300. Reka wumve uko byagenze, noneho ibindi byose ni amateka. Ubu ngubu ngo Amerika ngo yongeye kuba igihangange, ariko tuzi neza uko umukino uzarangira. Umukino uzarangira gute? Uzarangira ari uko Kristo niwe uzatuvana mu menyo ya rubamba yaba babisha, naho kuvuga ngo ufite imbaraga z'ingufu ntushobora kubishobora. Reka uze wumve uko byagenze, nibwo uhita uvuga uti ba bantu bari hano ku isi ariko ntabwo turi ku rwego rumwe. Reka uze wumve uko byagendekeye Venezuela, noneho ntawe wumve ukuntu ibihugu cyane cyane bya Afrika cyangwa se abanyagitugu bavuga ngo barwana. Uretse wumve uko byagenze, ndibaza uyu munsi ntawe uzongera kuvuga ko yarwana, gusa ahubwo ni ugushaka umwami Kristo, ijambo ryonyine, kuko ubutware n'ingufu Kristo azatanga nibyo bizashobora hano bisha gusa. Naho ubundi kurwana, reka tuze twumve nimba uzarwana, uko wumve uko byagenze. Umusirikare wa Venezuela rero warokotse aragira ati, mu mwanya umwe twagiye twumva barasha ikintu kimeze nk'ijwi ryirangira cyane, noneho twumva umutwe wacu umeze nk'wenda guturika uvuyemo imbere. Dutangira kuva amaraso mu mazuru, bavuye imyuna myinshi cyane, noneho bakavuga bati batangiye no kuruka amaraso, ntibashobora kwinyagambura ntibyari bigishobotse na gato habe na gato. Bakaba bakeka ko hakoresheje ibyitwa sonic weapons, bikaba ari intwaro zikoresha ingufu z'umurengera nk'izo muri microwave nk'uko tugiye kubireba. Niko umusirikare avuga. Urumva baragiteye nyine, amaze kugitera kiba gifite nk'ijwi, urusaku rwa hatari, ariko bikoze ku buryo burenze, ku buryo bigutera umutwe, ukumva umutwe wenda nko guturika, kava amaraso mu mazuru. Hari n'abavuga ngo bikugira impumyi, ukaba n'igipfamatwi ku buryo utabasha kunyeganyega. Urumva rero hamwe twibazaga impamvu abasirikare ba Venezuela batarashe, urumva niyo mpamvu. Reka turebe uko ushinzwe itangazamakuru muri White House yaje arabivuga. Uyu n'ushinzwe itangazamakuru muri White House yaraje arabyemeza. Caroline Leavitt yaravuze ati, hagarika ibyo urimo byose usoma ubu butumwa. Iyi rero akaba ari konte y'umusirikare warokotse wa Venezuela, avuga ati ibyo twabonye ni akaga, mu bisome mwumve ngo nibyo byatumye abo muri Amerika y'Amajyepfo bose batuza, bahindura imvugo, ubu ngubu bakaba bari gucisha make. Urumva ibi ngibi byemejwe n'ushinzwe itangazamakuru muri White House. Iyo ntwaro rimwe muri izi ni iyi ngiyi ubona hano, niko zimeze, zikoresha ingufu, zikoze mu buryo buhambaye, ku buryo bazikoresha, bavuga ko bazikoresha ahantu henshi cyane, muri za Hawaii, muri za Australia, igihe bigaragambyaga mu gihe hari bya byorezo. Ibi bintu ni ukuvuga ngo bigira ingaruka ku ruhu, biraza bikagukamura ku buryo utabasha no kunyeganyeza. Hano rero barimo baratwerekana iyo bagiteye ukuntu cyo kimeze, ni buryo cyo kimeze, none ikaza zimeze nka waves, zikora nk'ama waves, none urabona ko bose bifashe mu mitwe, bagatangira kuvirana sasa rero ku buryo ntabwo byoroshye. Ni byoroshye. Urabona rero abantu barwaye n'abantu zikora gute rero? Zikoresha ingufu zimeze nk'izo muri microwave, zikaba zifite frequency ihambaye cyane ku buryo utabasha kumva, kandi zitabasha, ntushobora kuzidetectinga, ntushobora kumenya iyo ziri, iyo ziturutse, zigahita zirangiza umwanzi vuba, byihuse byako kanya nk'akanya ko guhumbya. Urumva ingufu ziba zifite. Zitwa rero direct energy weapons, zikora nka microwave, iriya heating bashyiraho muri microwave ishaka gushyushya nk'ibiryo, noneho yo ku rundi rwego ruhambaye cyane, ku buryo
buryo iyo igize contact n'umubiri w'umuntu ishyiraho uruhu ikarwotsa, aribyo bivamo ibyo bintu by'umutwe, aribyo bivamo ibyo bintu byo kuva imyuna, hakavamo no kuba impumyi no kuba igipfamatwi. Ihita kugira impumyi n'igipfamatwi uwo mwanya ku buryo utabasha no kwinyeganyiza. Urumva aba bantu ibintu bakoreye Venezuela ni ubugesera nta kindi. Ibi rero bikaba bisobanuye impamvu nta sasu ryumvikanye barashe bajya kurwana n'abari ku burinzi kwa Maduro. Bakoresheje icyo bita ingufu z'umurengera zimeze nk'izo muri microwave z'umurengera, ariko noneho hakaba n'izikoresha AI ku buryo zishobora kwiyobora ubwazo nyine. Urumva abo bantu ntabwo warwana nabo uvuga ngo urakoresha utumbunda dusanzwe bahita bakurangiza. Impamvu rero Venezuela yaciye make, tukibaza twese byagenze gute, kuki batakoresha imbunda? Impamvu ni turabimenye, nuko byagenze nta kundi, nicyo bakoresheje kugira ngo barangize Venezuela ipfukame. Urumva rero abantu kurwana nabo, kereka ibindi bihugu bizifite, Uburusiya n'Ubushinwa nabo barazifite. Urumva ko intambara nitangira yeruye rero intambara ya nyuma, kuko bavuga ngo bazarwana na Kristo nabwo naza. Urumva ko ibintu bariho bagezeho, kandi ibi ngibi none bakoresheje bimaze imyaka 15. Ibaza none ibyo bafite muri iyi myaka, ngaho nawe mbwira. Urumva ko abantu ku kiremwa muntu nta kintu bitayeho, barashaka kurimbura isi, ariko Kristo azabatesha nyine. Niyo miringiro, niyo byizero, niyo byiringiro byonyine dufite, naho ubundi abantu bazamara isi. Nkambashimira abo twabanye, Imana ikomeze barinde. Shalom, todaraba, tov meyo.